ngorane zabaga ngorane ya mbere nuko gira umugore umwe rimwumvikane ngorane ya kabiri nuko byagwa nawe ntubyare ngorane ya gatatu ni ugutunga ukabura ukwerera ukaba n'ugabere bakwerahere kandi ibintu bifite ya kane ni ukurwanya amategeko ya leta yasohotse utari buyakureho ya gatanu ni ukubyara umwana umwe akabibwa ya gatandatu ni ukugira bane batanu ukaburamo umwanya wawe watuma ya karindwi ni ukuruhana na sukuri kumureba akabura icyo akumarira yapfa akabura icyo agusigira ya munani ni uguhuza ibyago n'inshuti yawe ya cyenda ni ugupfakara mu zabukure utagishoboye kwiha amazi ya cumi ni ukugira umugore akagusiga mu buriri ngo agiye mu byumba gusenga nawe yifatiye za misozi za gisenge na kigali ya cumi n'imwe ni ukubaho utariho ya cumi na kabiri ni ukuba uri umusore ukajya gucyura abapfakazi abakobwa batabuze ya cumi na gatatu ni ugutwara n'undi muryango ntimushyingirane ya cumi na kane ni ukugira ibintu ukabura babirya ya cumi na gatanu ni ukwima uwaguhaye ya cumi na gatandatu ni ukubaremaga nk'inshuti mwaganiye mwihereye iri kumvwa n'abandi ya cumi na karindwi ni ugukirira mu buto ugasazira mu bukene ya cumi n'umunani ni ukugira abagore bane batanu ukaburamo n'umwe wasura mu kigwi cya nyoko ngo akubumbabumbe ya cumi n'icyenda ni ugusaba uwo wibiye ya makumyabiri ni ukora icyo abandi bafite kandi nawe ufite amaboko n'amaguru ya makumyabiri n'imwe ni ukwigisha umwana agasinda akabona akazi akabura icyo yimarira nawe akabura icyo akumarira ya makumyabiri na kabiri ni ukudukabura ubusigira ya makumyabiri na gatatu ni ukugira indirya ukabura amaboko yo kuyikorera ya makumyabiri na kane ni ukwitwa umugabo ntubiwe ya makumyabiri na gatanu ni ukwanga ikibibwa cye mu gitondo bagasanga ari cyo ukora ya makumyabiri na gatandatu ni ukugira byinshi ntunyurwe nabyo ya makumyabiri na karindwi ni uguhita kubikorana n'ubukanga kumwakira yajya ariyo atuye akamusangayo ya makumyabiri n'umunani ni ukubyuka ugenda ukabura icyo ucyura ya makumyabiri n'icyenda ni ukubura umusore cyangwa inkumi ugatinya kwiga ishuri riri iwanyu wakwandika mu rupapuro ugatera igikumwe ya mirongo itatu ni uguhita ku mupfakazi ukanga kumusuhuza kandi cyangwa umupfakazi utakizi ya mirongo itatu n'imwe ni ukurya ibyaba uri gukebaguza kandi warabiruhiye ya mirongo itatu na kabiri ni ukwiruka kuba utari bufate ya mirongo itatu na gatatu ni ugukira ukabura ubukiza ya mirongo itatu na kane ni ugupfuka buri cyo usiga ya mirongo itatu na gatanu ni ugutongana n'umugore muri iwanyu akabukana akajya iwabo wajya kumucyura mukaburana akagutsinda ugacumbika iwabo ya mirongo itatu na gatandatu ni ugushakira umwana we w'umuhungu akabyara wagira ibyago agapfa wamara kumuhamba ugacyura umukazana none ko umuhungu wawe agiye abyayemo abana bakwita agasogokuru ukaba ugiye kubyaramo abandi bizagenda bite ya mirongo itatu na karindwi ni ugusuhuza umuntu ari kukumva kandi akurora akaga kukwikiriza ya mirongo itatu n'umunani ariko bagenzi bawe ni uko uri umugabo ugacumbi kuri iwawe wakomanga ku rugi gusubira iyo wahoze ntungerera b'abagabo b'inganzwa mukunda kubona ya mirongo itatu n'icyenda ni ukuba umukungu ugakukuba niho kuba uri umusore ugaturamanga ntibashoboje ya mirongo ine ni ukuba uri umugabo ugasahura iwawe uri buharare babandi bajyana ibiryo mu mbote ngo bagiye kunywa umugore akavuga ngo imbwa njyaniye ibiryo akabura uko amubwira ngo mureke ya mirongo ine n'imwe ni ukosha umugore wa mugenzi wawe ukamutesha umugabo n'abana be mugiye kumutungira ahandi kandi n'uwawe yakunaniye ya mirongo ine na kabiri ni ukugira umwana ntimwumvikane kandi waramubyaye ya mirongo ine na gatatu ni uko uri umugore cyangwa ukaba umugabo ugapfakarira uwo ureba b'abagabo bagenda bikaruse ku bagore cyangwa abagore bikaruse ku bagabo bakajya gushakira ahandi akazabura uko agaruka mu rugo bamwirukanye iyo yagiye ya mirongo ine na kane ni ukurya inshuro ukarya n'inshuti byose bigashira udahaza izo ni ingorane zahembwe na gahima Dogracias wo mu mudugudu wa gisebe ya narukorati mu kagari ka ngoma mu murenge wa kabaye mu karere ka ngororero umugabo wimanye inshuti agatanya inshuro abana bagahagira rimwe n'ubu ndacyahembwe izindi nzazibabwira ndimo aza kwa saa rwamugeni salamu zeze